Igice cya karindwi. Uko amategeko atwara umuntu akiriho. Mbese bene data muzi amategeko, nimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho. Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho, ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore aba ahambuwe ku mategeko y'umugabo we. Nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho, niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyikazi, ariko iyo umugabo we apfuye, naba agitegekwa n'ayo mategeko. Nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba bundi ari we wa wundi wazutse, mubone no kwerera Imana imbuto. Ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu, kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Ariko noneho ntitugitwarwa n'amategeko, kuko twapfuye ku mategeko yari atuboshye. Nicyo gituma turimbata ku bubata bushya bw'umwuka, butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Nuko rero tuvuga iki? Amategeko ni icyaha, ntibikabeho. Icyakora sima naramenye icyo na kimenyeshwa n'amategeko, kuko naba naramenye kwifuza iyaba amategeko ataravuze ngo ntukifuze. Ariko icyaha kibonye akito mu mategeko, niko gukorera muri njye kwifuza kose, kuko aho amategeko atari, icyaha kiba gipfuye. Nanjye kera nari muzima ntafite amategeko, maze itegeko rije, icyaha kirahembuka mera ko ndapfa. Nuko iryo tegeko ryagenewe kuzana ubugingo, mbona rinzanira urupfu, kuko icyaha kibonye ako kito mu mategeko, kiranyoshya kirayanyicisha. Noneho amategeko ni ayera, ndetse n'itegeko ryose ni iryera, rirakiranuka kandi ni ryiza. Mbese none icyo cyiza cyampindukiye urupfu? Ntibikabeho, ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse, kugira ngo bigaragare ko ari icyaha koko. Kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu, ngo amategeko agaragaze uburyo icyaha ari kibi bikabije. Intambara y'umutima uhana na kamere y'ibyaha. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko njyewe ndi uwa kamere, ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Sinzi ibyo nkora, kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora, ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo ndashaka, nemera ko amategeko ari meza. Nuko rero noneho sinjye ubu kibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Nzi yuko muri njye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo, kuko mpora nifuza gukora icyiza, ariko kugikora ntako. Kuko icyiza nshaka atari icyo nkora, ahubwo ikibi nanga akaba ari icyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga, sinjye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Nuko rero mbona yuko amategeko anyifuriza gukora ibyiza, nyamara ibibi bikaba ari byo bintanga imbere. Nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye, ariko mbona irindi tegeko ryo mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'ibyaha ryo mu ngingo zanjye. Yemwe, mbonye ishyano, ninde wanyuze uyu mubiri untera urupfu? Imana ishimwe, kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Nuko njyewe mu mutima wanjye ndi imbata y'amategeko y'Imana, ariko muri kamere ndi imbata y'amategeko y'ibyaha.